Tubahaye ikaze kuri stade Umuganda mu karere ka Rubavu ahasojwe umukino w'ikipe ya Rutsiro ndetse na Rayon Sports birangiye gikundiro itsinze igitego kimwe ku busa cyahaji n'ubundi wakuriye muri ikipe yatsindaga mu byukuri ni umukino wari witezwe cyane wari witabiriwe ubwitabire bwo bwari bwinshi arimo abafana nyine benshi birumvikana kuko n'ibirori byarohago biri kubera irubavu ibingibi rero akaba ari byo tugiye kugarukaho mu kanya gato cyane katarambiranye akaba ari byiringiroze ariko ndi kumwe na mugenzi wanjye Jado dukuze na umeze neza ha meze neza ari umuntu se utameze neza ari mu birori ahubwo ari ukomojeho turi mu birori hano irubavu urabona ko umugire rwose urabaye kirimihindutse y'ubushyuhe ubu ngubu umumbeho kabisa kabeho karacengeruka kuko cyane nabyo bari byiza hari imbeho ntago imvura iri kugwa ariko byo urabona ko ari agakino gatandukanye na ka Kigali tumaze umunsi tumenyera mu bushobe yego Rayon Sports rero navuga ko ibonye intsinzi ya kabiri muri Shampiyona yikurikiranya nyuma yo gutsinda gasogi igitego kimwe ku busa isubiriye n'ubundi yongeye gutsinda na Rutsiro igitego kimwe ku busa ni Rayon Sports ni umukino mu by'ukuri wabonye ute ubwo uragenda ubihuza n'ibyo umutoza Robertinho yakomoje mu kiganiro cy'itangazamakuru ya n'umukino wari anime kuba ngo wabonaga ko harimo amakisiyo menshi ikipe imwe yataka indi yataka nta kipe n'imwe wava ngo yaryabe mwiza abafana baryohewe uwo mukino ufunguye kuri buri ruhande cyane cyane by'umwihariko ku ikipe Rayon Sports kuko yaje ishaka igitego inagenda irema amahirwe menshi yo gutsinda ariko na Rutsiro ya igihe cyose afataga umupira niyo kintu wenda abantu barebye no mukino barebye ni ikipe yashyiraga umupira hasi igatuza ikarema amahirwe muri Rayon Sports ubwo niyo yakoraga amataka ari direct kurusha Rutsiro Rutsiro yateguraga akisiyo yayo igahana bigaragara ko umutoza rwose gatera Musa hari akazi gakomeye amaze gukora kuri ino kipe abantu bivuga ko ari bwikizamuka mu cyiciro cya mbere uyu mwaka ni ikipe itaramara igihe kinini imaze gukina imikino ine mu mukino wa kane irimo irakina muri iyo mikino ine imaze gukina harimo umukino umwe wonyine yatsinzwe w'uyu munsi muri make ishe rusange y'umukino ko ari umukino mwiza ubereye amaso nubwo utabonetsemo ibitego byinshi ariko abantu wenda batari Kigali bari muri Kigali wenda cyangwa se abantu batari byo umukino nibakeka ko wenda hatsinzwe igitego kimwe ku busa ngo ari umukino ufunze reka da abantu bari kuri stade baryohewe kuko amaso yari menshi cyane yego hanyuma ku ruhande ni Rayon Sports yo wabonye gute gerageza ko no mu kiganiro cy'itangazamakuru Robert unye yewe na Haji bagerageje kubaza ati niki gihindutse muri Rayon Sports nyuma mbere yo kunganya imikino ibiri kongera gutsinda n'indi ibiri ubu ngubu ni Rayon Sports ubu niri gutanga shusho kimwe n'imikino itanu ya shampiyona sha mvugisha kuri ntabwo ndabakonvenke cyangwa se nagiranyemeza ikipe ya Rayon Sports mu mikinire muri rusange kuko wenda nubwo turi kuvuga ngo yatsinze igitego kimwe kose kashobora no gutakaza mu mukino urebye ubujya kimwe muri rusange ni ikipe uretse igitego batsinze irindi shoti bateye umunyeza ubanza shoti rya fite n'umurenga bateye umunyeza bakawushyira hanze nta yandi mahirwe wavuga ngo ikipe yaraze ku ikipe nka Rutsiro ariko icyane impungenge wenda nk'uko zishobora no kuzahinduka ni amagambo y'umutoza muri ino minsi arimo aratangaza yango bamwumvise aravuga ati abantu bagomba kunyubaha hasi nzi niba hari abantu batamwubaha ni umutoza agiye ngaragaza ibigwi akavuga ati maze iminsi nitwara neza akenshi ni inshuro ya kane ngiye tugirana ikiganiro avuga bino bintu ati maze iminsi nitwara neza natsinze mukura good match ya gishuti dutsinda ibitego cyenda ya kipe ya kasa yo muri ya kipe yo muri Sudani y'Epfo gukina confederation ubu ni ibintu agarukaho bisa nk'ashaka gukonveka kandi ukonveka cyangwa se kwemeza abantu bemeza ukoresheje umusaruro mu kibuga si pressure si pressure ubundi yagakwiye kuba yiteze kuko muri Rayon Sports iwaba uri umutoza waba uri umukinnyi waba n'umuntu wabahaye ibintu bingana gutya abafana bahora bashaka iby'ako kanya kuko wenda bya bigarutse avuga ngo yatwayemo ibikombe yageze muri kimwe cya kane cya confederation cup ariko ibyo ni ibya kera n'umufana utabyibuka kanya ubwo we ibyo ngibyo kuko nyako iyo message ari nayo y'abakinnyi kandi kweza kuno munsi abakinnyi bataragaragaza ya Rayon Sports abantu bashaka kureba kuko ni muri n'imakinnyi zose bakinnyi nta match niya gasogi nayo batsinze ejo bundi ntago ari match avuga ngo batsinze basa nkaho bakomvika cyangwa se wenda bemeje abantu n'uyu munsi niko byagenze kandi n'amakipe adafite izina rikomeye amaze gukina n'amagaju amaze gukina na marine bakinnye na gasogi hamwe na Rutsiro ntabwo avuga ngo n'amakipe afite amazina cyangwa se afite n'imbaraga zikomeye ubwo turi rwa andi makipe ari muri kategori ya kabiri nka za Musanze izo ngizo za Mukura wenda muri shampiyona kuri ikipe ikomeye muri shampiyona amakipe byibura muri kategori ya kabiri ntabwo arahura na Rayon Sports kuri ubu ngubu Rayon Sports ngewe ntabwo yanyemeje mu mikinire muri rusange no mu bisubizo kuri bench kuko warebaga inyuma abakinnyi bashobora guhiga ikintu bahindura ni bakeya ni Kevin ukina ahantu hose kina karuhura pe ahantu hose karuhura ahantu batagiye aradefanda akataka ariko nawe kubona izamu ni ikibazo kuza kuri ubu ngubu
ni Charles Bale ukiri wa wundi umwaka ushize amahirwe umukerera aratubite ku byinshi aracyari wa wundi ubwo abandi bo basigaye byibura bavuga ko iyo bajye nkanga uyu ngo aruna musama jariwa kinyiza kinyi cyo gufata umupira akawugumana akako akanakasa maxia adversaire no kinyi mukuru abonye karite y'umuntu akiri kareka ayiryamo ashobora kwimanaginga urareba ariko ahandi asigaye nta nyine nta mazina ya Rayon Sports iryana twabonaga ufite nk'abakinka babiri uvuga uti ndatinya ubu ngubu Rayon Sports ntaga amakipe akiyitinya nicyo kibazo rero nabonye n'uyu munsi nkeka ko aricyo wenda haracyari kare turacyari kuri jone ya kane kuri reyo maze imikino imaze gukina ariko kugeza ubu ngubu ntabwo nemewe cyangwa se yanyemeza ibyo ikibazo cya nyuma Rutsiro navuga ko igaragaje kuri irahiri ndavuga ku rutonde rwa shampiyona kuko yinjiye muri mukino iri ku mwanya wa gatatu nabwo yari imazeho iminsi mikeya kuko ubundi yari iya mbere yari imaze iminsi ari iya mbere Rutsiro yagaragaje iki baro irahari umutoza byo ni gatera musa arashushanya kabisa shangiye Rutsiro yanye nibwo nyirebye niyo match ya mbere ndabyo muri shampiyona nabonye irako impression expectation uko nayitekerezaga ngo nabonye birinze uko nayitekerezaga kuko ni ikipe nibyo navugaga bafata umupira wabona bari gukina n'ikipe nkuru abandi hari igihe bati ntabwo turutse imbwa igitego ariko bafite umupira bagashyira imbere reka dafite umupira ari kumyezamo posesiyo agatanga agadiri nyine ibintu byose baramuye ibitego barase bitandukanye na Rayon Sports kuko Rayon Sports ibitego yatsindaga n'ibitego yatsinze cyangwa se n'icyo bahushije umupira wabaga wihuse ataka direct bagahita batera mu izamu ariko yateguraga ikuba kuri kanaka bakagera mu izamu baracyabura ama individu kamenya ko ni Rutsiro turi kuvuga nabo bakinnyi bakina se nibanze niba Eugene uramuzi nimero kabiri wabare kapiteni uyu munsi ni Claude Rutsiro nyine ni Claude Rutsiro ni ba Kawunga Kawunga ni abakinnyi ba Ngirimana Alex n'abakinnyi bamaze igihe basanzwe cyane ariko kuba bashobora kuba ba producer cyangwa bagaragaza umukino muri ngo ngena ewa na vivre cyane yego ga nyuma ngayo nguko rero twavuga ko byaranze uyu mukino ari ibyo ngibyo hanyuma ariko reka dukomeze kukanuka nyuma rwose tunasoza aperi wenda bayireba barareba n'inyuma yacu iri mu myitozo yitegura umukino w'ejo wa tenise ni ibirori n'ubundi by'umupira w'amaguru bigikomeza hano mu karere ka Rubavu dukomeje ho gatoya mu minota mikeya cyane match y'ejo ya aperi na tenise turahite gute tenise y'ibibazo byinshi myitozo mikeya muri iki cyumweru kuko ndumva barakoze ku wa kane yewe no ku wa gatanu imyitozo ari mike cyane iya periyo umunsi wa mbere wa shampiyona umukino wayo wa mbere wa shampiyona nyuma yo kuva mu mukino mpuzamahanga twitega iki ku mukino w'ejo wa aperi ndetse na tenise aperi hari ibintu byinshi byo kwitega kuko abantu muri rusange abanyarwanda barashaka kureba ikipe ya aperi ni ikizanye mu rwanda imizite iyo isuriza nyine iyi kuko ni aperi batabonye stagiza amahirwe yo gukurikirana muri shampiyona kuko no mukino wa mbere wa shampiyona igiye gukina hari andi makipe yagiye agaragara yanga ya international Rayon Sports twari tuyivuzeho polisi twayivuzeho aperi rero hano imbere mu gihugu turashaka kureba kuko n'ubushize nibyo koko nk'uko Froze yaviramo mu matsinda ya kabiri mu cyiciro cya kabiri cya Champions League ariko nta n'ubwo yashinzwe cyonyine abari bamushinjaga ko n'imbere mu gihugu atari gukumveka yakinaga nyine agatsinda bibiri kimwe kimwe ku busa iminota yanyuma ukabona aperi kuri pressure ikipe yahangayitse abantu bakeneye kureba seri wenda tuvuge ko itarajya kuri gukuramo piramide ariko si cyane ko abantu baremera ko benshi bahurize wiko haba ya upgrade yego ari upgrade cya kimwe cya Froze match irangira umutima wahagaze ubu none uhishije gukiringa game wakereka turashaka kureba niba kwiwa aperi ari ya aperi nyine yahindutse muri shampiyona bizagaragara ikina nyine ikabumbu wenda igaragaza itandukaniro wenda tukavuga ko wenda mu rwanda bitari gukunda ariko hanze bikaba byakunda nibyo bizagaragara ku munsi w'ejo naye tenise rero bikomeje bifite ibibazo ariko ibyo ngibyo nta kintu bivuze umupira w'amaguru akenshi hari amakipe wumva yakoze umwitozo imwe akaba yanatsinze imace ni tenise ihanganyije nka polisi tubyibuka kandi polisi ikomeye ishaka amanota ibanganya ibiranganya ntabwo iratsinzwe cyane yashoboye gukorana neza kwa Bugesera ntabwo ari ikipe imwe muri rusange ku buryo zaba ari umukino mwiza iyo niyo nakunzwe hano i Rubavu na aperi irakunzwe ubonye ko uyu munsi byari ibirori ejo bizaba ari ibirori yego kabisa ngayo nguko rero reka twebwe dusoreze hano hanyuma ubundi tuzasubire n'ubundi ku munsi w'ejo kuri uwo mukino w'ikipe ya aperi na etensere hanyuma ku byavuye ku mukino w'ikipe ya Rayon Sports yewe n'ibyo abatoza batangaje kama kawa ni kuri Je Sports urahabihasanga neza cyane n'ibindi byose bigiye bitandukanye amakuru yo murabizi ko n'ahandi akandi kandi ariko iyi mikino na televiziyo izacaho byumvikane ko abantu ni ukubana natwe ku nkuru ya live buri kantu kose ukareba kuri igihe akadomo komu mukomeze kugira ibihe byiza cyane